Yaya, harya hari uwigeze kuvuga ngo sugar mummy ntabwo zikibaho we? Reka nze mbereke iyi video, noneho uzongere uvuge ko sugar mummy zitakibaho. Dutangiye dute rero? Sasa dutangiranye n'umugore wunamye gutya. Nyagasani, ako kanya hari umutipe wahise winjira, umutipe rwose ubona yuko ari umutipe mwiza cyane, tipe w'ibogarubwo. Akibona umugore wunamye hariya, yahise yikangamo, byaramurenze, ahita yikoroza. Arangije ati: "Mana yanjye!" Ubwo mu kwikanga umugore nawe se yikanga, arangije ati: "Mutwihanganire ko nakuze, urinde?" Umutipe ati: "Njye nyine ndi umukunzi wa Laura, umukobwa wanyu. Yarambwiye yuko nyine muri mu rugo, narinje nyine kubasuhuzaho gatoya ngo tunamenyane. Laura nyine nguyu tuvanye ku ishuri." Ubwo umwana wese avuga ati: "Mama, nyine umbabarire, ntabwo nigeze mbikubwiraho, gusa ndamubwira nyine byibuze reka tugireho tugusuhuze kuko wari uri mu rugo, hanyuma nanamukwereke nyine ni umukunzi wanjye umwe najyaga mpora nkubwira. Hanyuma chérie, nyine uriya ni mama wanjye." Ubwo mutipe ati: "Aha ni mwiza kabisa kandi nishimiye guhura nawe, reka mbasuhuze." Ubwo mu kumusuhuza yamuhereje ikiganza n'undi amuhereza ikiganza, ariko umubyeyi w'uno mukobwa uri ahangaha mu gukora mu kiganza cy'umusore, nyagasani, yabaye nk'aho akoze muri super glue we, byanze kurekura umusore w'abandi. Arangije ati: "Ntabwo nigeze menya yuko ufite umusore mukundana mwiza gutya." Ati: "Rwose mukobwa wanjye, félicitations, ufite umukunzi mwiza." Ubwo umutipe ahita amusuhuza akoresheje akabizu ku ntoki. Nyagasani, ubwo umutipe ati: "Ah, mutwihanganire nyine kuba tuje muri buno buryo tutigeze tubabwira, hanyuma tuzayipanga neza tuze tubasure." Ubwo umukobwa ati: "Mama, nyine mureke utadutinza, dufite gukora umukoro wo mu rugo baduhaye, hanyuma tuzabiganiraho neza." Nyine aribyo byamuzanye, aje no kutwibwira, anakaje kukwibwira, nyine aricyo kimuzanye. Uyu nguyu yaraje kugira ngo dukore n'umukoro, ntabwo dushaka gutinda kugira ngo nyine ijoro ritaza kudufata. Ubwo umutipe ati: "Yego rwose nibyo, reka tuzongere duhure rwose mama." Ubwo umukobwa uri ahangaha yahise atwara umusore aho bagiye gukorera umukoro wo mu rugo, ariko mama w'umukobwa mu by'ukuri witegereje neza ukuntu aba ari kureba igisore, aba yarobye we. Nyagasani, sibwo bagiye kurwanira umugabo? Harya ngo sugar mummy ntago zikibaho. Nyagasani, yasigaye yitegereza ahantu igisore kiri kurengarengera, avuga ati: "Yayayayayaya," ati: "Mbega igisore we!" Buti: "Buretse sha, buretse wa kana kanjye we, nzakwereka, urangara gato nzakwereka." Ubwo umukobwa yazanye umusore bakundana mu cyumba, maze ati: "Chéri, nyine rwose tuza wishyire wizane ahangaha ni nk'iwanyu." Ubwo muri ako kanya mama wa mukobwa yahise aza aturuka inyuma ho gato, muramubona. Nyagasani, yaraje akurikiye cya gisore. Umwana yari ari kumureba, ubwo cya gisore nacyo kiba kiramubonye yuko nyina w'umukobwa amukurikiranye, ariko aba afite ibintu byitwa irari koko. Ati: "Vayo hano nkwereke utuntu twikorera." Igisore ubwo cyaramwitegereje nacyo, dore ko nyina w'umukobwa bari gukarangira umusore, reka sinakubwira do, amwereka za démarches za hato na hato. Ubwo umusore nawe byamwanze mu nda, maze abwira umukobwa ati: "Chérie, ko numva nshaka amazi yo kunywa ra, nshaka amazi kabisa, icyaka kiranyishe, cyangwa reka njye kuyirebera, harya igikoni si kiri hano hirya?" Umukobwa ati: "Nta kibazo, ugenda uyirebere." Ubwo umusore yaramucunze, areba umukobwa bakundana, ahita akurikira mama w'umukobwa. Mwibuke neza ko yari amaze kumurembuza ati: "Nsanga imbere gato nkwereke, ngire utuntu nkubwira twikorera." Ubwo umukobwa yasigaye mu cyumba aziye ngo umusore ngo agiye ngo gushaka amazi yo kunywa byahehe, asigara kuri za chat ari gucatinga, kandi umusore bakundana agiye kuba afite ukuntu abigenza nande na mama we disi ari ku isahani igeze. Ibyo byarabaye. Ubwo mu gikoni aho umusore agiye kureba amazi, nyina w'umukobwa yari yahageze kare rwose, yamaze no kwitunganya. Ubwo umusore yarahageze asanga nyina yamaze kwitunganya, amazi yayashyize mu kirahure. Nyagasani, ubwo yabaye agikubita amaso nyina w'umukobwa wari wamwambariye koko, yamwihenuriye, ubwo arya babyita impenure, yamuhenuriye. Ubwo umusore ahita yikangamo. Nyagasani, icyaka yari afite niba kigiye hehe? Ubwo yahise yijije ati: "Ah, nyihanganire, unyihanganire kuba nkubonye, unyihanganire rwose, nta kisida, nta kisida, ntabwo ari ibyo byari binzanye, narinje kwirebera amazi." Ubwo atangiye kwisobanura byinshi, nyina w'umukobwa aramubwira ati: "Tuza ariko, tuza rwose, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo, ndeba rwose, ndeba uko ushaka, nushaka unazo nkoreho, niba wabikunze komeza undebe." Umutipe ubwo ngubwo byaramurenze, maze nyina w'umukobwa ahita yurira hejuru, aramubwira uti: "Nyegera ariko, nyegera wakana we." Umusore ubwo yamwegereye, yivugisha ati: "Ariko rwose bino bintu ntabwo ari byo." Amwegera gake gake, ariko na nyina w'umukobwa urabona yuko nta kindi ashaka nyine tu, uramubwira uti: "Nyegera." Umusore ubwo yaje yitegereza nyina w'umukobwa, arabwira ati: "Ariko uri mama w'umukobwa nkundana nawe, urabizi neza ntabwo bino bintu byari bikwiriye." Undi ati: "Tuza ariko, tuza, barakara abana kandi imboga zibona abana." Cyatangiye kumukorakora gake gake kino gishugamami, ati: "Humura erega, ere n'umukobwa wanjye ntabwo agomba kuzamenya ibijya mbere, kubera yuko hagati yanjye nawe harimo ikintu kiri ku nkuru, harimo ka rukuruzi kuva nakubona." Ubwo yagiye kumusoma, umusore ati: "Hoya, hoya, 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 hoya we, ntabwo bino bintu nabikora rwose. Urabizi yuko umukobwa wawe ndamukunda cyane, kandi ntabwo yabyishimira bino bintu amenye yuko bijya mbere hagati yanjye nawe." Nyagasani, ubwo nyina hano w'umukobwa irari riba ryaramurembeje, uburyo ari igisore rwose ubona wagira ngo yanakirya bubisi we. Kimwegera gake gake, umusore ati: "Hoya mama, hoya mama Rawura." Umukobwa aba yitwa Rawura. Ati: "Hoya rwose, bino ntabwo byaba ari byo." Shugama mubwo ahangaha yarakaraze, aramukaragira ikibuno, ariko sinakubwira. Undi ariko yakubita akajisho, kavuga uti: "Kiriya kibuno umukobwa ariko atagifite wabinoza ni iki?" Ubwo umugore byaramubabaje ko umusore nta kintu amumariye mu by'ukuri. Arangije ati: "Buretse ariko kano si kancitse, ariko ak'ubutaha ntabwo uzagacika, umutego w'ubutaha ntabwo uzawucika, uzawugwamo." Ubwo umusore yagarutse mu cyumba aho umukobwa yari ari. Umusore nyine yagarutse mu cyumba aje kureba aho girlfriend we yari amusize, aho bari bagiye gukora homework. Arangije araza ati: "Chérie, ndaje." Umukobwa ati: "None se amazi wayabonye?" Undi ati: "Yego, nayabonye amazi." Yanayabonye byo. Umukobwa ati: "Simbizi, ariko nyine kuva nakwereka mama wanjye nkamubwira yuko uri umukunzi wanjye, ndabona nyine wiheje, wigize umuntu uri stranger nyine. Baby, bimeze bite? Kuki udatuje?" Umusore ati: "Hoya, ndatuje rwose rukundo rwanjye. Nari ndimo nyine ntekereza ukuntu mama wawe rwose mbona akiri muto cyane. Uzi ko utamenya yuko afite umukobwa ufite imyaka 18 nkawe?" Undi ati: "Hoya ariko nawe chérie, nyine mama wanjye yambyaye afite imyaka 13, urabyumva rero ko ndi." Ataravuga, umusore amuca mu ijambo ati: "Humura rwose, okay, ndimo ndabyumva neza impamvu rwose mujya kungana, ariko nta kibazo kirimo, aracyari muto rwose." Umukobwa ati: "Nyine mama yahuye na trauma rwose kubera ibintu byamubayeho akiri mutoya, ariko ubu ngubu yagarutse mu buzima, nta kibazo afite rwose, yamaze kwitekerezaho neza, yasubiye ku murongo, nta bintu bya trauma afite. Mu by'ukuri ni umushuti wanjye nyine, namwita mama nkamwita n'umushuti wanjye. Niwe muntu wenyine ubuze amabanga yanjye yose. Urabona n'ukuntu tuba n'uburyo mbamubwiramo ko mfite boyfriend, ubona ntabwo ari ibintu nyine biba birenze, nyine tubanye nk'abantu tuba abashuti, ni best friend wanjye kabisa." Umusore ati: "Ewana, ni byiza, ndabikunze uburyo ubanyemo na mama wawe, binatuma rwose mubasha kwitanaho. Urabona yuko itoto ufite n'iryo afite, imyenda rwose muba mwambaye kimwe. Ewana, ni fresh rwose, ubanza kubyara urimo utari sawa. Hanyuma rero ngwino dukore homework chérie, butaranatwirana." Umusore ati: "Nyine ndaje, dutangire." Ubwo yahise aza ku buriri ngo batangire gukora work. Niba work abazungu bayikorera mu buriri, ariko nk'ibi bintu bikoreye mu Rwanda shaho, cyangwa mujya mubikoraho, dore ko vision yabaye vision we, mujya mubikora namwe. Ubwo ibyo byararangiye, maze baza gufata ifunguro. Mbere y'uko umwana ataha, babanje gufata agafunguro we. Nimvuga umwana nyine, ubwo ndavuga kino gisore. Ubwo bari banije gukora ibyo bita matematike. Ubwo mama w'umukobwa arimo ababaza ati: "None se imibare mwayize neza? Byari bimeze fresh? Equation mwayinkwijuyinze equation?" Ati: "Mukobwa wanjye, mbwira rero ukuntu waje guhura n'uyu musore, musore mwiza gutya, wamukuye?" Umukobwa ati: "Mama, nyine twahuriye muri university twigana, turahuza nyine kwa kundi abantu baba batizanye utuntu tw'udukoresho, mbona ni umwana mwiza nyine, apo birangira twibereye abashuti nyine." Ubwo nyina w'umukobwa munsi y'ameza barimo yendereza umusore, reka sinakubwira, agenda amwikandagizwa, ari nako umusore avuga ati: "Nyine umukobwa wanyu twahuriye muri university nk'uko abivuze, dutangira nyine dukundana biri aho nyine by'abanyeshuri, bya kinyeshuri, biza kurangira nyine twahuje." Ubwo nyina w'umukobwa ati: "He, muri university?" Ari nako kandi akomeza kumwatakisha ikirenge munsi, abamumereye nabi, ngira ngo urabibona. Umusore ati: "Nyine tu aha niho twahuriye nyine." Ubwo ako kanya umukobwa ahita avuga ati: "Nyine chéri, amasaha yanagiye, mureke ariko mwana wa, mureke ndaza kumutwara, mureke abatuganiriza, simfite imodoka, ndamutwara muhe lift." Umusore ati: "Oya, ariko nta mpamvu ya lift nyine, ibyo chéri ari kuvuga nibyo. Chéri, uravuga ukuri rata, reka nze ngire ngende, ababyeyi banjye rwose bamenye yuko natinze bamerera nabi cyane." Nyina w'umukobwa ati: "Eee, ushaka kunsuzugura? Si ngenda gutwara, mfite imodoka, ndakugezayo. Ubu tuganiriza gato, tubanze turangize na kino cyayi, ubabwire yuko waganiraga n'inshuti zawe nyine biri aho ngaho, ndahakugeza mu rugo neza, mbakugezeho, sibyo?" Umusore ati: "Aho ariko ndumva rwose atari ngombwa, nakwigezayo. Ikiza ni uko nyine umukobwa wanjye nyine cyangwa se chéri wanjye ataza kwigumana, muze kugumana, njye ndigezeyo nk'ibisanzwe." Undi ati: "Ntunsuzugure, sibyo? Ntunsuzugure, unyubahe, unyubahe." Umukobwa ati: "Nyine chéri, reka nta kibazo, mama dutware nyine, nanjye nkuherekeze, ngenda agarukana nawe mu modoka." Ubwo nyine ahita yikanga ati: "Ngo iki? Oya, hoya mwana wanjye, hoya, wowe urasigara, urasigara, urasigara. Sinigeze nkubwira ngo wajya ndaza kujyana n'abashuti banjye gutembera? Wowe uraza gusigara wose amasahani hariya, njye ngiye kumutwara mugezeyo, hanyuma mpite njya kwiganira n'abashuti banjye." Kumbe nyagasani, mwibuke neza ko uyu mubyeyi, uyu sugar mummy, kamwita sugar mummy kuko uyu nguyu nta kuntu yatereta boyfriend w'umukobwa we abyaye, ati: "Humura, ndamukugerezayo neza, nawe usigare utunganya imirimo ya hano mu rugo, mwana wanjye." Ubwo umusore ntiyabyumvaga neza, ariko nyina w'umukobwa ahita ahaguruka ati: "Ngwino tugende rata." Ubwo umusore disi yasomye umukunzi we uba witwa Laura, maze umusore ahita ahaguruka. Nyina w'umukobwa, nyagasani, ubundi uba ukwiye kuba nk'umukwe we, he, aba akwiye kuba umukwe we, yamufashe ikiganza, maze umukobwa asigara abitegereza, ariko uburyo abitegerezamo urabona yuko ari kubakeka. Yasigaye abitegereza rwose uburyo nyina agenda akurubana umusore akunda, maze arangije ati: "Ariko sha, hari ikintu ndimo ndakeka, ndumva rwose bino bintu ishyamba atari ryeru, ubanza ari ikiri bujye mbere we." Nyagasani, ibyo byarabaye, maze umusore bamugeza neza neza koko mu rugo aho yagombaga kugera. Arangije ati: "Urakoze cyane kuhangiza rwose, Imana iguhe umugisha." Agiye kugenda, nyina w'umukobwa ahita amufata ati: "Buretse kugenda ariko Martin." Mutipe disa witwa Martin ati: "Buretse kugenda, reka ngire ikintu nkubaza, ese nakwibariza?" Undi ati: "Nta kibazo rwose, mbaza." Umugore ati: "Nyine mu by'ukuri sinzi niba wabibonye, ariko nyine nakunze uburyo." Ubwo umusore ahita amuca mu ijambo ati: "Ariko uri mwiza nawe pe, mu by'ukuri uri mwiza." Ubwo umugore ahita abwira ati: "None se niba ndi mwiza, waretse nkagira ikintu nakwibwirira, sibyo? Basi ukakinkorera." Ubwo umugore ati: "Nyine ejo nka saa 9 ikigoroba nyine ndifuze ko waza mu rugo, ndagushaka cyane, kandi rwose humura, umukobwa wanjye cyangwa se uriya musheri wawe ntabwo azaba ahari, afitanye gahunda na muganga, bizamara nk'amasaha 2 ari kumwe na muganga. Rero rwose ubikunze wahagera rwose, nkagira ibintu nyine, nkagira ibyo nakubwira nyine turi twembi twenyine." Umusore yabitekerejeho, arangije ati: "Nyine ndaza kubitekerezaho neza, nzakubwira." Ubwo nyina w'umukobwa uranga kamwite sugar mummy, nyina w'umukobwa ni kamwite sugar mummy. Ubwo sugar mummy ati: "Okay, genda ubitekerezeho." Ari nakamukabakaba, ariko sinakubwira, avuga ati: "Ariko mana, iri bogari, mana urarema we." Mutipe yasohotse mu modoka, afunga arangije aramubwira ati: "Urabeho." Igi sugar mummy kiranga ati: "Fata kiss, fata kiss." Sugar mummy uraha yakase imodoka arerekera. Mu by'ukuri arimo arapanga guca inyuma umukobwa we. Nyagasani, ubwo ibyo byarabaye, maze umunsi cyangwa na ya saha igeze, umukobwa yari yabaketse, Laura yari yabaketse, avuga ati: "Sha, bano bantu ibintu byabo niba ari ibiki." Ubwo umukobwa yaraje, ageze ku rugi ahita ahamagara ati: "Mama, uri hehe? Nagira ngo nyine nkubwire ko ngiye." Ubwo umukobwa ati: "Okay mama." Yahise akubitaho urugi kugira ngo nyine agire ngo umukobwa aragiye. Arangije ahita akuramo inkweto, agenda bwombo bwombo asubira mu cyumba. Ubwo nyina azi ngo nyine ngo umwana yagiye. Ya saha yahaye umusore, kuko umusore we yahagereye igihe. Nyagasani, abasore bubura he! Ubwo ako kanya akimara kuhagera yasanze nyina w'umukobwa amwiteguye. Reba uburyo yamwambariye we! Ubwo mu kuhagera yahise asuhuza ati: "Muraho neza." Undi ati: "Uraho neza nawe." Ahita atangira kwibebeza. Umusore akibibona. Hehe, yaguyemo, maze nyina w'umukobwa aza amwegera, amubwira ati: "Humura rwose, umwana wanjye yagiye, chéri wawe Laura ntawe uhari, ubu ni njye nawe." Nyagasani, ubwo nta kindi cyabaye, nyina w'umukobwa yahise atangira kumwegera gake gake n'irari ryinshi. Koko ibi ni iki? Ibi ni iki by'abasugar mummy bahu? Harya muribuka akantu bajyaga bavuga ngo "Sinigurisha, hakanira ba sugar mummy na ba sugar daddy"? Niba bikibaho, ariko ubu hariho bya sugar daddy gusa. Ba sugar mummy mwagiye hewe? Dore mugenzi wanyu ibyo arimo gukorera Generation Z, yaragakuruye agatipe akerekeza mu cyumba. Ubwo mu cyumba bakihagera, Nyagasani, yatangiye kumwataka taka gake gake, ahita amwerekeza ku gitanda. Umutipe nawe niba ubwenge bwagiye hehe? Nyagasani, ntibatumagire gusa. Ikigore kirangara rwose, igisugar mummy cyagiye hejuru y'akana gatoya. Ibaza ariko akana gakundana n'umukobwa wewe. Ninkita akana nyine, ni wowe ushobora kubona ari bogara, ariko bano bana uba usanga ari ukuntu baba baririye neza, ariko ari igipeti. Ubwo bakiri muri ibyo ngibyo, Nyagasani, yahise abinjirana. Akigera imbere rwose y'umuryango, arungurutse ku gitanda, asanga nyina ari hejuru y'umusore ukundana n'uyu mukobwa. Urabura ubwo yaguye mu kana, ahita avuga ati: "Mama." Nyina w'umukobwa yahagurukiye mu birere. Umusore akibibona yuko ari Rawuru bagezeho, ubwoba bwaramwishe, umusatsi umuva ku mutwe neza, bose barikanga, maze ati: "Chéri, uraha?" Rawuru ati: "Ntabwo byumvikana, ibi ngibi ntabwo byumvikana. Mama, ni wowe uri gukora bino bintu?" Umusore ati: Atangira kudagadwa, avuga ati: "Chéri, nabisobanura neza, si pasi amakanya, reka nkusobanurire." Ubwo umukobwa ati: "Ceceka, nta kintu nshaka kumva uvuga, nta kintu na kimwe nshaka kumva. Ubwo usohoka aha ngaha, umvire no mu nzu." Kumva ino nzu aba ari n'umukobwa, hari ukuntu uba usanga inzu aba ari nk'umutungo w'umukobwa isaba yaramuhaye. Yatangiye amusore ati: "Nsohokera mu nzu." Umusore ati: "Huya, ntabwo bino bintu wabikora. Chéri, reka nkusobanurire." Undi ati: "Ntacyo umbwira, urambwira iki? Sohoka ngaha, Martin, sohoka." Ubwo cya Martin disi cyababaje umukobwa w'abandi, ati: "Ni ukuri ntabwo numva ko bino bintu wabinkora, Martin, koko wowe na mama wanjye umbyara." Ubwo nyina yari yaguye mu kantu. Ndakubwiye ati hari igihe irari rigukontorora we. Uyu mugore yari afite irari riremereye cyane handi baza, ariko kubona umwana ukundana n'umukobwa wawe ukamugira irari, none unamuruta, nibyo bita nyine ba sugar mummy. Uyu nguyu ni sugar mummy. Sohokera mu nzu, wamu buramukorowe ni hasoni, sohoka wowe, toka kure. Nyagasani, ubwo nyina w'umukobwa yasigaye avuga ati: "Mbabara ni ukuri, ubwo uriya musore yazaga hano ejo, mu by'ukuri ntabwo nzi ibintu byambayeho nkimara kumubona." Ati: "Koko mama, bino ni ibintu, bino ni ibiki? Ko nzabisobanura gute, mama?" Nyina ati: "Mwana wanjye, rwose mbabarira, urabizi ko nagerageje kwirinda uko nshoboye kose kuva natandukana na papa wawe, ariko rwose sinakubeshya, ntabwo nzi ibintu byambaye ubwo nabonaga uriya musore yabaye akinkoraho gusa, mpita n'ubwenge. Ndakurahiriye rwose, mwana wanjye, nubwo rwose irari ryanjye kurikontorora byananiye, nkaba nkubabaje, ariko rwose ndakwinginze, mbabarira, mbabarira mwana wanjye." Ubwo umwana ati: "Mama, ntabwo nzi neza rwose niba nabasha kukubabarira ngo mbishobore gusa, ariko icyo nakubwira cyo, ndaza kugerageza, ariko byakunda ari uko ntakiri kumwe nawe, ndashaka kuba njyenyine nawe. Rwose icyo nkusabye, nsohokera mu nzu." Inzu disi aba ari iy'umwana, hari ukuntu uba usanga imitungo yanitse ku mwana. Ati: "Nsohokera mu nzu, mama, nakubabara, ariko rwose ntabwo nkomeje kuba nkureba mu maso najya mbyibuka. Rero sohoka kugira ngo nkubabare nuko naba nakikubona hafi yanjye, sohoka." Umubyeyi ati: "Wambabariye koko?" Umwana ati: "Mbabarira, sohoka." Umubyeyi rwose byaramucanze, yibaza uburyo irari rye kurikontorora byamunaniye, birangira asohotse arimo kurira, ati: "Mwana wanjye, rwose ubitekereze, nkumbabarire." Umwana byaramurenze, asigara arimo kurira, agahinda ari kose. Nyagasani, bino bintu rwose, bino bihe tugezemo birakomeye cyane. Usanga umubyeyi asangira umusore n'umwana we, usanga basangira we. Kana kasigaye karira. Mwibuke neza ko ari agakobwa gafite imyaka 18. Nakubwira ngo ba sugar mummy baracyariho we. Ugasigaye karira, kaboroga, ari nako kandi inkuru yacu ihita irangira. Mu by'ukuri hano haba hari isomo rikomeye cyane, kuko irari rya hari igihe rigukoresha ibintu ushaho. Jya ugerageza kuba warikontorora uko byaba rimeze kose. Ampurisi noneho niba ufite umwana rwose w'umukobwa nk'uku nguku, uba usanga abana b'ubu ngubu hari ukuntu bagenda bakaba bazi gutoranyamo abasore b'amabogari, babandi nyine bameze nkande, bameze nkanjye. Ugasanga muri cya gihe aje kumukwereka, rwose niba utazi gukontorora irari ryawe. He, birakuganje rwose, wisanze utangiye kugirira ifemba umukunzi w'umwana wawe. Kandi imagine ayo mabara ni ukuri. Hey, mugire gukontorora guys. Nitwa Alpha Sam, reka dusubire mu kanya k'ubutaha. Reka duhure muri comment, duhane ibitekerezo rwose, umbwire niba uri uyu mukobwa wababarira mama wawe. Tuvugishe ukuri. Mbere y'uko ngenda ariko, reka mbanze mbaze umukobwa we warebaga ino video: ese mu by'ukuri uramutse uje kwerekana umusore mukundana iwanyu, mama wawe akamukunda, ndetse kandi ukazanabafata baryamanye, ese mu by'ukuri reka nkubaze, ni mama wagusabye imbabazi wamubabarira agutwaye umugabo nyine unakunda kubandika? Muri comment umbwire niba wamubabarira, ubundi duhuze mu y'ubutaha. Murabizi ko nyine twafashe, reka dusubire ubutaha. Make sure subscribe. I love you guys.